sometimes abakobwa turi shy, hari ibintu dutinya kuvuga, but ibi bintu ngiye kubwira bro, try these things, try. So ikintu cya mbere, abakobwa dukunda abasore kuba uri kumwe na boyfriend wawe akagutungura akaguhobera guturutse inyuma. Bro, ibi bintu abakobwa barabikunda. Niba utarabigerageza waratakaye. Ikintu cya kabiri, abakobwa dukunda kuba uri kumwe na boyfriend wawe yarangiza akagufata ibiganza mugahagarara murebana, yarangiza akakubwira akagukunda, yamara kukubwira akagukunda agahita gusoma. Bro, abakobwa barabikunda. That's the truth. Abakobwa barabikunda. Ikindi kintu cya gatatu, abakobwa bakunda ko iyo ari kugendana na boyfriend we agenda amufashe ikiganza. Bro, ibi bintu biri so romantic, you can't imagine. Biri so romantic kandi abakobwa barabikunda. So niba utarabigerageza, please try. Ikindi kintu abakobwa dukunda, urugero wenda mwari muri kumwe muri kuganira, cyangwa se wenda mwari muri kumwe mu rugo ugiye nko mu kazi, ukagenda ugiye kumusezera ugahita umusoma ku gahanga. Oh my goodness, ibi bintu abakobwa barabikunda ku rwego rwo hejuru ku buryo utanabyimagine. Barabikunda pe, kuko umva bituzamurira butterflies. Ikindi kintu cya gatanu cya nyuma abakobwa bakunda atazigera kubwira, niba ugiye kumukisinga mufate so ndabivuga gutera, hold her face. Nyine niba ugiye kumukisinga mufate ku matama, ubundi umukisinga. Bro, ibi bintu abakobwa barabikunda. Nta mukobwa uzabikubwira, ntazigera bigusaba, but nubi trying uzareba ngo umukobwa w'abandi aragusarira bikurenge. So niba ibintu rero utarajya kubikorera umukunzi wawe, bigerageze nona. From today, bigerageze. I know you will thank me later. I know that. I know. Try, bro.